Siko? Niko ngombwa? Iyo. Ni ibiki muze? Eh? Ni ibiki? Yuvugane. Mbwira icyo umpamagariye, mfite akazi kenshi. Iki? Mbwira icyo unshakira ngende. Urahuje? Mbwira vuba ngende, mfite akazi kenshi, ntukajye umbwira ibintu byose. Uhuje kandi? Mbwira ariko ureke, urumva mfite umwanya wo kwicarana nawe. Uko ubushinzi ufite wawuvanye he? Mbwira ngende. Abasaza b'iki Abana b'iminsi nabo. Mbwira rwose. Zirondogora. Mbwira. Mbwira ngo ndashakuza n'ijo nta soni ugira. Hoya, usigaye ugira amagambo nk'ay'abagombozi. Ariko Wayerekeye abagombozi, wowe ukajya uvuga kandi make. nakubwiye ujye kwita muri Jya uvuga gake, mbwira ibyo umpamagariye nigende. Niko ujya kwita muri zo nawe ubwe ntabwo uzashoboka. Mbwira nigendere ariko. Dore mfite n'umuntu ugiye kujya kurira. Gira vuba umbwire ibyo unshakira. Turari nguhamagariye. Muze wimbogaho, urogotwa vuba nigendere. Ugira nde? Rogotwa vuba umbwire ibyo uvuga nigendere. Ushingogaho. Nose ubu wari umpamagariye iki? Wari umpamagariye iki? Kubera yibyariye ngo simubonyeho kamasha nabyara nabi koko umwana yibyariye agahinda k'ababyeyi nk'iya nyina yagwengeye kera akiri muto. Nzimanika nzimanika nzimanika. Ngo simubonyeho agahinda k'abasaza. Bimeze gute? None se kuri kwihuta cyane? Ese wowe igihe cyose ndagukeneye ngo tuganire nkakubura, uba wirukanka igihe cyose, uba wirukanka. Ariko ubu niko wakwicaye gato se tukavugana? Igihe cyose ugenda ushaka kuganira nawe, igihe cyose mpora mbona wirukanka wirukanka, nta mwanya ujya, kandi hari igihe mba ngukeneye ngo tuganire. Ntacyo cyamo muri make ndabizi ndagiye cyane. Niko mwana wawe, ko mbona imyaka igusize, nkaba mbona ntacyo wibwira, ubona amaherezo ari ayahe? Dore mama, kandi ubu ibyo ngibyo ari byo wari uje kunyicariza hano, reka mwihorere ubwo wagusanga sigara utegereje. Ariko se sika ubwo koko ugiye nta kintu nsubije, urumva nta kintu wakwibwira? Mama, humura, ni kubipanga. Mba rero mwana wanjye, sinkwanga, ariko rwose nkeneye akuzukuru. Ngo mama, uragira nzapfe gutoragura? Rero mwana wanjye, aho kugira ngo uzapfe wicuza, ujye uhora wicuza uri mu marira, wicuza icyatumye uzana umugore uhubutse, ntacyo, genda ushishoze, ariko nanone ugere vuba. Mbese mama, utangiye kubizamo, erega nanjye si ukukwanga, urabizi ndagukunda cyane, sibyo? Sinatuma ubabara, gusa nawe urabizi najyaga mu kazi, reka nze tugende, tuzajya dukomeza tugane, kandi nimubona nzagaruka mukwereke kandi uzishima. Tugire vuba rwose. Mama, rero urabona ndagiye ni na mama, urabizi dore ndabona bari no kumpamagara kame ngiye. Ese ko mbona n'ikote ritameze neza, mbona ugiye ikote ritameze neza? Ha rero njyewe ndabona wa muhungu we ukeneye umugore rwose. Ntabwo Se rimeze burya neza. Ntabwo byari binaniye. Rwose ukeneye umugore wo kujya akurebera ko wambaye neza, ntureba noneho. Ntacyo, sinakubwiye ko biri vuba. Nawe rero genda ugire urugendo rwiza, ariko rwose Nzamushaka, ariko wibwirize, ariko wibwirize. Ntabwo uzi ko gukora ikintu uzajya wicuza ko ari ikibazo. Uzabikora utuje. Sawa, noneho reka nerekere mu kazi. Nawe ugenda Utaza kugira akazi gukeka. keza. Sawa. Ariko sha ufite umuhungu mwiza rwose, niyo murebeye inyuma n'imbere mbona ari mwiza. Hahirwa umukobwa bazahura rwose bigahuza, kuko mbona ari kuntinda kandi nkeneye umwuzukuru. Shaka bisa rwose, mfite umuhungu mwiza. Kugira ngo mwese bajya mugera mubwira amazina yanyu. Mituweli abatari biyishyura, abantu bishyuye mituweli n'abatari bayishyura, ikigera kirabishyurira, igihe cyo gutanga mituweli cyarageze. Igiye kwishyura mituweli ikigo kirabishyura. Kwishyura iki? Amafaranga ya mituweli. Vuga cyane karindagiye. Wishyura? Amafaranga ya mituweli. Ntajo. Yewe mwishyurira. Mwishyura muzee. Nk'ubu nka muzehe Kamasa muzamwishyura mituweli abishyura ayakuye he? Uzishyura ayikuye? Ayo ngwaro yantaye. Uzatwambura pe. Ako muzehe buri uzayabona? Ndayabona. Uzayabona? Yego. Ni iki kibemeza ko azayabona? None se Jamil ndabona we ko wiziye mama we kataje abanyumure bangahe? Iwacu nyine turi abantu batatu. Ubona kubatangira 9000. Rwose niko bari bambwiye. Shani. Wewe wanyu muri bangahe? Iwacu turi abantu 9. Bo ubwo wowe ni 27 tubatangira. Muzehe Kamasa wewe muri bangahe wawe? Wewe mbira muzehe. Wawe muri bangahe? Nagayo ni igihunyira ni wowe. Wowe. Ndakubaza wawe muri bangahe? Imbwa iri kumoka iwacu si babiri. Wajireka gutukana ko kuri babiri. Muri babiri. Muri babiri. Wa mukobwa wawe. Nta mwana ugira? Umwana? Apfuye kera, bapfuye kera. Kandi Umukobwa wawe. Ariko umubyeyi hakanye umwana. Yapfuye ryari? Umukobwa yapfuye. Yapfuye ryari? Twagishoye cyo kwa Karori, cyamushi kuyira. None yarapfuye. Yarapfuye. Ahubwo mwagize mwabaye benshi. Ye kwishikujamo injira mugaragura. None ari he? Yagukonga. Ari he? None ari he? Ashibisha tu aryamye mu nzu. Ariko gira nkagutukana. Vuga abana ufite. Umugore wawe umwana yarapfuye. Umwana arahari nawe bamutangira mituweli. Indera mwishe. Ubwo ni abantu bangahe? Abantu nta nubwo baza b'ababyeyi nabuze. Bari batatu. Umukobwa arapfuye. Arahari, arahari. Oya. Yaragibonye. Oya sha, munangira babiri. Mutangira mituweli muzehe. Mituweli uzayamutangira. Oya. Ariko ababyeyi wawe. Iwanjye aryamye iwanjye ntagaha. Ntabwo yarapfuye. Abo. Noneho ntabwo wamuvuje. Ntabwo wamujyanye. Muvuje njyewe. Afite mituweli se. Mutumye gutwara inda. Umu ari uwo ntabwo yapfuye ubusa ntabwo yagiye. Yaripfuye ubusa mituweli. Oya. Weho, wewe n'umugore wawe n'umwana wawe. Ubwo ni 9000 bya mituweli. Ikure y'abajya kuyitangira. Oya. Waza ka. 9000 bya abana bo. Yamutumye gutwara inda se. Wabishoje? Umva rero muzehe Kamara. Turashaka kumenya uwo mukobwa wawe umuntu wamuteye inda nta mbona uri kugenda umufata nabi ukamufata nk'umurambo mu nzu bimeze gute? Yapfuye. Apfa se apfa he? Nta nubwo akivuga. Atavuga se? Turashaka kumenya. Turashaka kumenya. Ubwo rero ko mugiye kumushingurira. Wapi? Rwose yapfuye. Uramushingura yapfuye cyangwa ari mu nzu? Kuki umutererano ubundi? Afite akuka gakeya. Kuki umutererano utamujyana kwa muganga? Dutanga mituweli ujyane umwana kwa muganga hanyuma leta ikurikirane impamvu uwamuteye. Reka dusoze itsinda tujyeyo tumujyane kwa muganga. Reka ndabyo wari ukorora amashyano. Oya ntabwo. Utamujyanye kwa muganga urafungwa. Kumushyingura. Tujyane kwa muganga. Shira dusoze. Dusoze itsinda turangize tugende. Batanaguhana. Keka byarangiye twataha ntabwo tutatangiye mituweli. Twagiye kureba umukobwa rero. Noneho itoremo abaje n'ibitiyo amashuka. Amasuka yarabuze. Ntabwo ari kumushyingura muzehe. Niko. Nari mutashye. Oneshe. None se. Uzi wa musaza w'umupfumu. Oya. Ubu ufite umukecuru ucuragura. Waroza hano bahora wibagiwe. Noneho oya hepfo gato reba umwe ufite umwuzukuru w'umujura. Hano se hayobewe gute? Nyine oya ntabwo ari uwo. Umwe ufite umukwe unyara ku buriri. Umusaza ntawe uzi koko. Bari kwagutashye wa kintu. Ubu ngubu wawumenye? Ubwo urwego rushinzwe kugenza icyaha rwamucakiye kare, rwamucakiye utamutwara uribaje umuntu urongora intama yashambanyije intama. Mbese umuntu urongora intama mwa uwo ni imbwa, ni nk'umuntu urongora umwana ukiri mutoya. Ushaje urongora intama nko kurongora umwana muto. Niko mama uretse makuru yayo hange amajere. Niko kandi ndi kubona abakobwa beza nk'aba nabaye mutuka kuri ruguru unagoshe yabona igitunguru. Ariko mwana yanjye uno musaza ibintu avuze urabyumva. Shaisha reka mwibwire aba basaza b'iki gihe sinzi ukuntu basigaye bameze, ubu wakengaga ko umusaza yabivuga. Wese abivuga sheshe ni umuntu. Ntabwo ko namwe sha sinzi pe musigaye mwararohamye cyane. Oya ubu nkaho ngarutse nkubise hibondo ibintu byagenda neza. Ubu umusaza ungana nkawe aracyashaka amata ku y'abakobwa. Amata ku yayo ni meza, ibyiza nyaburanga. Ibyawe ntabwo bishimira igendera. Ko wavuze ko umuntu usambanya umwana ukiri mutoya ameze nk'imbwa, ubwo wese waba uri imbwa ra? Ugira ute? Wowe ndi kubwira waba uri umwana ugira ute? Umuntu usambanya umwana mutoya, nose umuntu ufite imyaka 80 niwo gusambanya umuntu w'imyaka 16. Ngaba ari imbwa. Munyihere ubundi iby'imbwa nturincanjwe n'imbwa. Usanzwe uri imbwa? Ntacyo upfa kumpa. Inda zuguha. Abyanga. Ariko mana muzehe wadufashe nk'abana. Kujya kuri Bible mana. Simbaye imbwa ngaho mumenye mubije hibondo. Ariko mana yanjye ahubwo tugende mana. Ahubwo twe uri no kudutabiriza baye. Ahubwo tugende namusezera sinamusezera. Ose ndanje mbaye imbwa nacyo ndakibuye. Ameze neza nta kibazo. Shanye ubwo reka tugende tudasanga hari n'iyagiye nta kibazo. Tugende nyine nari namukumbuye ntabwo tumaze kumubona. Meze neza. Amakuru yawe? Nari mukumbuye mwana. Umeze ute? Umeze ute se? Sha nari mbakumbuye. Ese ko mwakuze we? Kukurusha se? Ego mana ntago nabarusha, ndabona noneho n'uyu muheruka ari umwana noneho yarakuze. Ehe ngewe muheruka uri igikara none wabaye inzobe. Ese ko utangiye kuzanamo iby'amatiku kandi? Ehe nuko mbona wahindutse. Ngaho ibyo tubyihorera ahubwo karibu. Ese papa uburinda wikuburira koko kandi duhuriza na hano. Arani we. Ubu hano. Urashira ahantu hasa gutya ntabwo mwamureba. Erega papa. Erega mukuru wanjye aba yazinduka agenda kandi njye njyenyine ubura aha. Binsaba rero kubanza gukora imirimo yo mu nzu. Mukuru wawe ugira ngo uramugira se? Ariko se papa uyobewe ko muri yarananiye ubundi ari he? Shabiri shatatu bakijyanye. Erega aba yaganira. None se nkubure mparangiza? Oya nta kibazo ndayikubwira. Noneho wari ugiye he? Nari nyine nari nsohotse hari ahantu nari ngiye ariko nyine ntabwo nagenda. Hantu ushyiraho agatenge ka nyoko hanyuma waje ukubure uhacecebure. Oya nta kibazo. Ntacyo. Cyangwa noneho ko nanjye jambwira ntateye inzoka reka njye kudodanya. Ese aremwe ndakubwira ngo ukubure. None se papa azazinduka kubura njye ndahangaha mu nzira. Kuko nabwiye muzehe ngo abe ariwe uzajya ukubura ubwo nasoma. Ariko serize papa azazinduka kubura turara mu nzu turya. Nose akubuye bimutwaye. Ejo ntihazaza n'umuntu asanga umuze ari gukubura nta kintu turyamye nta n'isoni tuba dufite. Ninde waza se igipangu kiba gikinze nta muntu waza ngo amubone. Ubwana bwawe ubu uzajya ugenda unavuga ko papa akubura. Ntabwo nzamugenda mbivuga. Wanja ni ibibirije. Ubuse nagubire aba yazindutse akubura. Ni ibibirije yo kwihanaguza. Ariko se papa turagusanga muri toyi. Oya mbonye ikinonko mbonye ikinonko. N'undi munsi nta cyawe mba njyanye. None se wajya unyumva mazi? Nta cyawe njye mba njyanye ujye undeka. Nta n'isoni. None se ntagira ngo nyine twari twumvikana mbwe nawe ugiye. Ubu mbaze iki hari icyawe mba najyanye kuko. Ntacyo uba ujyanye ariko mba ngomba kumenya aho ugiye nka. Abaje iminsi bakujiginyura bakubikaho inkondo ugenda nta kintu ubwiye. Tundi muzehe hari icyawe mba njyanye wagiye reka niba nsambana hari ibyawe mba nsambana na. Uravuze? Nta cyawe uba ujyanye hana ubu noneho ntibarike ubwa mbere ngo sinkubonyeho none ngo kureka wisambanira ariko ubyara ubyara. Ubwa mbere wavuze ko ndi indaya baranyana. Uri indaya se? None hagiye kuza sheri wanjye uramuka uvuze ko nakuyemo. Wayihujemo ese? Hajya ngo warahumuye urihana? Uramuka ubivuze turaserera. Sebe nawe usigaye ukubita ababyeyi ni ibiki koko? Uko nari nkuzi ko ndi kubona warahindutse byagenze. Muzehe se arasita yaraguye ahubwo nari mufasha arancika aragwa. Oya kirasigiye. Muzehe si urwaye? Wikwirirwa wivura nabibonaga wikwirirwa wivura ahubwo mwana wa igongo kirangiza inywera neza. Ese muzehe urwaye ibiki koko? Niba ari ugusa. Aragukubise. Neza. Muzehe urakoze. Mbereye igitambo. Mbereye igitambo sinari nzi neza ko uyu mukobwa rwose sinari nzi ko ari indwanyi bigeza. Asashera ubwo koko nawe ugendeye kuri ibi winyanga rwose ntabwo nabishakaga. Ikintu nkoye buriya ubushize haje umusore amenya iby'uburaya bwe arigendera none ejo bundi twakuyemo inda koko. Inda ya ruhagwa ntabwo ibyo bishoboka. Amata muri wese. Ni gute ashobora kwifata agakubita papa w'umubyara? Ugiye kunyica se?